Umwana w'intare. Mani, ubu ni sangahe? Kiriyate, sajeti, meze bite tugende. Ese ko nari nje Tujye kureba guca agahanga? Mu mutwe se man, tujye guca agasuzuguro. Ese ko nari nje kureba agahanga? Oya, Ese nari nje kureba ese kuje gereza? Kureba agahanga uje kureba umutwe wanjye. Ese ko nari nje kureba agahanga, nje kureba gereza? Ese ndi mageragere. Tujye Ese guca gahanga agasuzuguro. ahubwo ariwe Reka wancishiwe. tujye guca agasuzuguro. Gahanga ariwe wancishiwe. Manu uri kuntuka. Tujye guca agasuzuguro. Umuntu akaza atwikundishaho. Ya, itanengu tugomba kumuha ikinyarwanda n'ikindi gihe. None se uri gahanga? You can never, you know you cannot make it. You are a failure. Ikijumba. Nahise ikibazo ni umutwe. Gahanga se ni umutwe ntabwo nzi. Njye namenye icyiza cyo kugira isuku. Ubundi ngomba kuba nk'umusirikare. Hari umusirikare uzi ugira umusatsi nka kera nari mfite. Do, None se abasirikare biyogoshesha gutya ra? Bagira isuku. Ariko ntabwo babumaraho gutya. Ese nawe umaze wakozeho ukumva aka ngaka si gafatika? Tugende nyine tujye kumuha isomo. Isomo ushaka ko tujya guha umuntu wowe utihaye ubwawe ni irihe? Ese naguze ibyo twumvikanye? Tugende tumubuze kujya agenda avuga ngo turaziranye, ngo dufitanye isano. Mbere yaho se ubu nibwo atumenye? Reka reka reka, ntabwo ngiye nakujya inyuma jyewe wiyogoshesheje gutya. Wowe uriyogoshesha nk'inkende ikivuka, wowe nta rusoni. None ngo nkujye inyuma ngo tujye guha umuntu isomo? Uriya musatsi wanjye gaga nari nkeneye kwiyogoshesha akanyogosho nk'ak'abantu bafite amafaranga. Ngambwira isomo ugiye Reba guha hano umuntu wowe n'ibicece. ubwawe utihaye. Nye ngomba kumuha isomo ko kiriya kigore kigenda kivuga ngo gahanga turaziranye na gafani, ngo ni mwene wacu, mbere tutaragafata katabivugaga ko tuziranye. Rero ntibishoboka, ntabwo nakujya inyuma. For what? Isura nyihindutse. Ntabwo nakujya inyuma. Kandi uzi Reka ukuntu reka adusebya, reka agenda reka avuga ngo igihe cyose ngo gahanga ngo ni mwene wacu, ngo na gafarini ngo Ese dufitanye kare isano. we agenda asebya ni njyewe. Ikibazo kugenda twitira kandi yari yaratwihakanye, uzi ko yatwitaga imbwa. Ubwo cyajya avuga ngo biriya bintu mukora bizabamarira iki, ngo muri imbwa. Tugomba kujya kumubimukuraho burundu. Ibyo se byo yarabivuze? Ngo guki? Mama Keye ntabyumvisha avuga. Ariko nubwo yabivuze, njye ntabwo nakujya inyuma. Bya Reka reka. bigambo bya Makeye tugomba kubimumarama. Ntabwo nakujya inyuma gahado, ntabwo nakujya inyuma. Ese nutangiye inyuma ndajyana nande? Ntijyana. Ese urumva nashobora kuvuga mo nkabwiza umuntu ukuri tutari kumwe? Wowe uraza ndajya mvuga uti: "Wa mama Keni, ntuzongere kuvuga." Uhite wungamo utuvuga uti: "Mama Keni sha, ntuzongere kuvuga agahanga." Reka reka, nubwo twajyana njye ntabwo nabivuga. Ibyo utaravuga se ntari ibindi ndabyivugira byose, wowe urajya undirisha, ndajya mvuga uhita unshyiramo ikirungo n'umunyu. Reka reka. Mama Ntabyo Keni tumuhe nakora. isomo. Ntabyo nakora, niyo wateka ibuye rigashya ntabyo navuga, nta n'ibyo Ese ndakora. nutabivuga ninde urabivuga? Wowe urabyivugira ubwawe. Ngaho tugende naribi, njye ndabivuga ngise ko niyizeye amagambo ko nyafite. Ngaho tugende naribi. Ntaho ngiye none. Ese niba utahagiye mwaka ucyo watumye nanama ahangaha? Ese ko yari gahunda zawe, njye ibyo ngibyo nari mbizi. Ese wavuye mu rugo tutari kuvuga ngo tugende tujye guha umuntu isomo? Umuntu ukwitira yarakwanze ntabwo aba abikwiriye. Cyo bise Njye naje umbwira ngo ugiye kwishyuza umuntu, none ngo Ba ni mama Keni tugomba guha none isomo. turahageze ngo ugiye ngo kuha umuntu isomo. Ego, umuntu utaramenya akababaro kawe ntakamenye n'ibyishimo byawe. Rero gukumva namuhereza. Utamuhereza se uramukorera iki? Ndamukorera nk'icyo nakoreye uyu mutwe wanjye, kumupiriza. Akarya njyana, ntukibaraguze. Buki? Ntukanyibaraguze wowe, ubwo rekana nisubire How many mu rugo. times would they tell Ushaka you kuntenguha. before you know Kugira that? ahubwo peace man, duhuze tugahuza ejo ntari. Ntanengwa tujye guha mama Keni isomo ikindi gihe ajya. Kanigendere mwana. Ngwino tugende, waje tukamukora hepfo. Reka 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 reka. Ntagenda nijyane, ndabona undi tujyana se ndamuha n'amafaranga, ariko tujyane. Undi wacyo naziwe ndaguhangahe, tujye guha umuntu gasopo n'ikindi gihe wowe uruca ndaguhangahe. Ibisazanywe ni ibyahari. Guki? Kwa kabuga. Weweho ndaguhangahe, mana yanjye, ndaguhangahe. Amafaranga twavuganye. Ndaguhangahe. Twavuganye iki? Tujye guha mama Keni gasopo, biriya bintu byo kugenda bunza amagambo, hoya ngo turaziranye muzihe. Ngo muzihesha Mubaraka uriya wasanga yitirana ka Mubaraka sha. Uvuye? Hajya ntabwo nakubwiye icyingenza nyine. Icyingenza mbere na mbere, njye nshaka umuntu w'amafaranga tukajya gutanga agasopo. Abantu bavuye kwa kabuga nta mafaranga bamwifuza, ntaki. Ntabwo mvuye kwa Kabuga, mvuye mu rugo, ngiye guca agasopo ku muntu ugenda uvuga ngo ni mwene wacu. Kandi Ese ko bavuga ngo ni mwene wanyu bitwaye iki? Nyiri umukene ko atabivugaga. Ubu Kuki abivuze? warakize, warakize. Kuki abivuze abonye Ubu ntangiye warakize kwikirira? Warakize. Izina ritangiye gukomera, ngo Gahanga ngo ni mwene wacu, waramubyaye? I want problems always. Nagiye no kumusura Wazize iki se ubundi? Nagiye kumusura ahita abika ibintu byari biri muri salo ngo Wazize ndabyiba. Ubwo urumva ngomba kumuha isomo, ntazongeye kuba ko tuziranye. Wamuziranye? Ntabwo Ibyo wumva ushaka ntabwo kubera ko yaravuze nyiziranye ko nawe. muziranye. Ntabwo muziranye. Ntabwo tuziranye nyine. Nyine ntabwo muziranye, wari uri muri gereza ntabwo yakurebaga. Ba ntabwo bamfunze, njye nanga agasuzuguro. Ubundi amategeko yanjye ni nk'ay'Abanyarwanda: gutera ntiguterwa. For what? Parabiraha nabyo biragoye. Ubundi se mbere na mbere bakwita nde? Are you playing? What are Kwita nde numve ko nguhaye akazi? Ubwo nanjye Nanakuzi. ndashaka kukubaza, urahamagara unshakaho iki? This is playing. Ngo ngushakaho iki? Nshakaho iki nyine? Ih? Nshakaho iki? Ariko ubundi ngushakaho iki? Utangiye no kwibagiza se ko ari nawe umpagaritse? Ninjye uguhagaritse? Ninde umpagaritse hano? Nabona ninde turi kumwe se? Uhagaritse ngushakaho iki? Wetin be this? Wetin be this? Ninjye uguhagaritse? Ninde? Cyane wowe wampagaritse, uri kumbwira ngo mpagarare umbwire. Wait, what? Nawe ubwenge bwarayoyamye. Ih? Ubwenge bwawe bwarayoyamye. Hoya, ndi muzima, ndi Gahanga. Uri muzima se urahamagarika ukavuga ngo nijye uguhagarika? Naguhagarika. Ese kuki umuhagaze impande yanjye? Ubundi uri kumvugisha, twageze hano ute ubwo turi mu rugo? Oh, Mumu, not too much. Mubaraka. Se ubundi uruwa hehe? Ubundi uruwa? Mubaraka ni uwo mu rugo. Utorotse Indera? Oya. Uvuye kwa Kabuga? Uvuye he? Mfite Mubaraka murumuna wanjye, ari Murumuna hehe? wawe. Muvanye Indera ariko? Twazanye. Mutorotse ariko? Hoya, twazanye. How many times did they tell you before you know that? Wanyu muba ruguru ya ririya shyamba. Mu rugo urahamenya ngo hamarishe iki? None se ko umpagaritse, wa ushaka kumpa ibiryo? Naguhagaritse ariko. Ushaka kumpa ibiryo? Ushaka kumpa ibiryo? None se ko uhagaze impande yanjye uri kumvugisha kandi nakuzi, wamvuye impande? Ninde umagaritse? Nanjye ndacyabikubaza. Nakubajije, ufite ikibazo mu mutwe? Uvuye hehe ubundi muri make? Yanjye umutwe wanjye ni muzima, areba ahantu hose, njye nta kibazo mfite, normal. Ahubwo ndi kwibaza ikintu kiri gutuma mpagararana nawe nakuzi. Ese uri umugizi wa nabi? I don't want peace. Nawe ngaho makayira nigendere, ndabona nawe. Wiba telefone? Oya, va mu nzira nigendere, makayira nigendere. I want problems. Makayira always. nigendere. Urumva ukuntu? Kandi umuhanda ari munini. Urahamagara. Urumva ko uri kunyiyenza, waciye ukagenda, utangiye kuvuga ngo nguwo umuhanda, kandi inzira yose yuzuye umuhanda. Ubundi wagiye ukandeka. Ubundi abantu namwe mubayihuta. Uri umugabo? Eh? Ubu nagikubita. Ushaka kurwana? Urabona ngiye narwana n'umuntu nkawe? Soko n'inka zabiretse, ubu Urumva urankubita. ushaka kurwana nawe, umuntu umpagarika akavuga ati ntabwo ari umagarika, ahubwo reka ngire nk'ubundi, ahubwo batazanavuga ngo. Uhise unsiga hase? Nagusiga, nakuzanye se? None se ninde wanzanye hano hantu? Inzira ijya mu rugo ntabwo uyizi ngo uyinyereke? Se aransize, kurikiye se cyangwa nce hano? Mubaraka. Mubaraka, mumusize hehe Mubaraka? Umugabo ntiwahe noneho ura. Muba waje ukanye, mubwire Mubaraka aza njyane mu rugo. Uyu nguyu ntabwo ari uvuye kwa Kabuga? Oya. Ndebe. Munzanire Mubaraka njyane mu rugo. Muye n'umuntu yari yampagaritse mu nzira, none mwe muhamagaritse se? Ese ko duhagaritse? Mushaka kumbwira iki? Ntamumbwira icyo mumagarikiye. Uturutseho ubundi wowe? Ngo iki? Uturutseho ubundi wowe? Kandi mumagaritse, nari mvuye mu rugo. Ndi uguhagaritse se ubundi? Weho n'uyu muhungu murambwiye ngo mpagarare hano. Umugabo ra ushaka Oya, iki? ntabwo ndi umusazi, njye ndi muzima, ndi normal. Waba uri muzima ukaza uhagarika abantu utazi n'aho bagiye? Ntabwo mbahagaritse, kandi muri kumvugisha ntazi iyo muvuye. Nese njye murabona nihagaritse hano? Umugabo ni ba bandi bava Indera basaze, urabamubona? Oya, ntabwo Ubu na ntabwo watorotse Indera? Ibi ni ibiki wambaye? Ibi ni ibiki? Ni Yesu adupfira ku musaraba. Ubwo naba naraturutseho nkaba nzi Yesu se? Ahubwo mumbwire icyo mumagarikiye nigendera. Nta muntu uguhagaritse wa mugabo, ubwo urebe atakwambura. Uyu nguyu wasanga ari Mushaka kujya kumpa ibiryo? Ibiryo ni natwe twabibuze ngo turabiguha. Ese kuki mumaga? Mufite akazi se? Mugabo ungana nawe ufite ubwanwa asaba ibiryo? Ntabwo ndamera ubwanwa. Ubu Kereka ni ubuki? Dagisi niwe ufite ubwanwa, njye nta bwanwa mfite. Ubu. Uduhe amahoro, reka twigende. Mutambwiye icyo mumpagarikiye? Ntaguhagaritse. Cyangwa muri kumwe na Mubaraka yahise anyihisha. Mubara! Mubaraka ni uwacu. Ayihishe hehe? Wowe si uwo muntu uri kuvuga. Mubara! Umugabo ni umusazi, wowe mwihorere. Ngwe! Ngwino tugende mwana w'inyihisha. Ari hehe se Mubaraka? Ninde wamuhaye se? Ninde wamubikiye? Nawe. Si uwo muntu uri kuvuga ngo wowe. Uwo mwari muri kumwe. Are you playing? What type of playing is this? This is Twebwe playing. tumanutse hano. Ari inyuma yanyu se? Mubara! Shaka hirya, waturetse twebwe, uri kutubaza. Ari mu mufuka se? Umuntu urabona yakwirwa mu mufuka? Ese ntamubwira icyo mumpagarikiye? Nta muntu Ikindi gihe ntabwo mba ashaka abantu banesha umwanya. Genda genda ukampamagarika uzi iyo ngiye. Uranzi. Genda uwa. Ese ninde uguhagaritse nyine? Ntawe ukuzi. Undimo ideni se? Nganyishyura. Ubwo ndimo ideni. Aha, ntabwo wagenda utanyishyuye. Uranyishyura, ntabwo unyishyura. Karabaye. Mwese mundimo amafaranga. Kuko Tukuzihe? Gumagaritse gutyo utagiye kunyishyura. Ninde uguhagaritse ariko? None se ko muri Nyereka ifoto. Kandi muri wafashe kumvugisha, uduhagaritse. ubu muri kumvugisha kuko nihagaritse rero. Yego ye. Ngo nyereka ifoto ko nihagaritse. Ushaka kuncika? Ushaka kuncika? Mashina ukamusiga agahanga. Uyu mutwe kwiruka ni nko kunyerera nk'uyu mutwe. Nyere! Uranyishyura amafaranga yanjye nayuma. Amafaranga wayamereye hari? Urabyiyibagiza, nkugurije amaze amafaranga yanjye ukavuga ngo nidore uzamagarika uhita unyishyura, none urampagaritse. Dore. Ubu ni ubwa mbere duhuye. Mwese murayafite, mu murabakuramo imyenda ngo mwagenda mutanyishyuye, ko muri gusubira inyuma munyegere ntucya. Oya, mushaka kuncika? Oya, ntabwo urasigira ibuye nagushije kanyagwe kumbizi kwiruka kanyagwe.